ariko ma ubu rero nawe wisokoje nyine ntabwo utagize ibintu byose ndugiye mbona ibibazo byakemutse muri make. ariko no mwana none yo nakataraza zakazana Ma ibi bintu ntabwo ndi kubyumva. Biki utumva? Ibi yewe ndumva ubu n'amagambo anyishe. Amagambo arandemerereye cyane. Nibibe bigiye hano mwumve neza. Ariko ma ubu ngubu wifate. Imyaka 2 ngahe kugeza ubuzima bwanjye bwose busigaye kuri iyi si ngiye kuba ndi imfubyi. Mbifashijwemo nawe. Godi. Nukoze. Papa wanjye wamwishe umuhora iki kandi ntumpakanire namenya amakuru. Papa wanjye wamuhoye iki? Oya. Papa wanjye baramwishe namenya amakuru neza yuko ari we wamwishe nta wundi muntu wamwishe. Mana ubu nanjye ugiye kuzanyica? Oya. Ma papa wanjye wamuhoye iki? Yewe mwa. Umva ngo ayo makuru uyafate mumara kuyafata wayashyize hamwe. Mababarira ntunsakurize. Mbabarira ntunsakurize. Papa wanjye wamwiciye iki? Imbere we. Papa wanjye wamwiciye iki? Imbere niba wasaze ujye gusabira bahinga. Nshaka kumenya ikintu wiciye papa wanjye. Uranyumvira kaka. Masimva. Magaze ku mutwe. Mbaye akantu kuko nkuvumbuye rero kubera ko mvumbuye ko wishe papa wanjye. Simva hano amenye ikintu wahoye papa wanjye impamvu wamwishe ngo mbe nyimenye. Wamuhoye iki? Papa wanjye wamwiciye iki? Mbwira. Umva mu wincanga ibyo uvuga simbizi. Sohoka gato ntekereze kuri ibyo bintu mbwiye. Garuke mu kanwa. Uratekereza kangahe ngo wongere umugarure? Ma wishimira isazi ngo warorera niba ari ibisazi niba ari iki ntago mva. Uyintera umutwe imbere. Ubwo uranterura rero njugunye hanze. Uranterura njugunye hanze. Ahubwo ubona yaba ari wowe wagiye. Ibi nanjye usigaje kuzanyisha none. Deka. Nimba waratinyuze ugatinyuka kwica papa ari umugabo wawe. Ubu ngiye ntabwo uzanyica. Urumva ukuntu mpagaze ku mutwe. Ubu ntabwo uzanyica. Yaba byanakundaga ngo nguhagarare ku mutwe. Urumva ukuntu mpagaze ku mutwe. Mbaye imfubyi igihe kingana gutya ari wowe wabimpoze. Warangiza ngo usinguhagarare ku mutwe aho bataguhagarara ku mutwe cyangwa ni nahe. Ma ibintu ni ibingibi bibi. Yewe nshaka kumenya ikintu cyatumye wica papa wanjye. Icyo ni icyambere kindi ndakimenya bikurikiyeho ubundi. Papa wanjye wamuhoye iki kandi ntabwo mva Mana narakaye. Urumwicanyi. Tanjombi bikwasi. None uri iki? Siwishe umugabo, siwishe umugabo wawe. Ntabwo wamwishe. Papa ntabwo ma wimbuza ni wowe warwiyamiye. Wararwishigishije ruso. Umpaye umwanya gato. Ariko siko nawe. Umpaye umwanya ugaruke mubwire musobanure. Nawe. Umpaye. Okay, reka nze mpagarare hari ibintu cyane nongere. Uraza musobanure. Okay. Uyu mwana rero. Uyu mwana bega ibintu bindiye mu mutwe. Disa hisa agira ngo ninjye wamwishe koko. Ariko naho atariki nabaye umufatanyacyaha. Naho atarije nabaye umufatanyacyaha. Ma ndongeye ndagarutse. Nimba utatekereje wasibye. Papa wanjye byagenze ute rero? Ndongeye ndagarutse. Papa wanjye byagenze ute? Si warumaye iminota ingahe yo gutegereza? Yego nyine. Nabwo uratekereza? Tuza ariko wimpagarara. Ndambwira Amanda kumva. Umva rero wa mwana. Uranyumva neza uneza amatwi? Mbwira Amanda kukumva nta bintu byinshi uvuga. Papa wawe urupfu yapfuye ndaruzi koko. Ndivuga. Waramwishe. Ariko di. Ahubwo wamuhoye iki? Umva nyine ntega amatwi. Ntabwo ari igihe wamwishe. Urabyumva? Ahubwo urupfu yapfuye ndaruzi. Ngo yishwe n'iki niba atari wowe? Kandi ugerageze uhuze n'amakuru mfite.
yishwe n'iki? Reka rero nkubwire. Twari dufite inshuti zacu hariya kwa Mukarubayiza, bari inshuti zacu cyane. Nawe aragakenyuka nimba yarabigizemo uruhare nyine nkubwire. Bari inshuti zacu cyane. Noneho hari hahiye ikigage. Unkurikire. Hari hahiye ikigage. Kwa Mukarubayiza ntibari bazi n'umuti wica urushishi. Ari njyewe sinzi umuti wica urushishi. Mavuga vuba. Uretse kwa Mukarubayiza haza umuntu aje kurahura, ndabyibuka. Cya kigage cyari mu gacuma aragihumanya. Wanteze yombi. Iyeranje uhuze n'amakuru mfite yuko ari wowe wishe Rwanda ya. Okay, ibyo bagihumanyishije niwe wabibahaye. Bimenye uraroga. Uroha. Ubundi se waba wica nturoge. Uraroga mbwira. Umva nyine. Mahuza n'amakuru mfite. Kandi tuza mwana wanjye. Tuza. Ntuze warishe papa. Oye, tuza. Komeza umbwire numve ko nawe wagezwe. Araza aragihumanya. Iso yarahari. Ariko uri kwerekwa. Oroha. Mbabarira uvuge vuba. Iso yarahari. Ari kumwe na Murindabigwi. Ari kumwe n'undi witwaga Murekezi. Baraza. Mukarubayiza ntiyanywaga inzoga. Uretse gato. Mukarubayiza ubu ntiyanywaga inzoga. Ariko ikagwacuma bari bakabitse ngo hari habaye ibirori bukeye ngo baze kwinegura. Noneho baje Murindabigwi abo n'abande yande nasarimo baraza banywa kuri ka gacuma. Yewe Murindabigwi ni nawe wakiteruriye ngo kari kari. Barakanywa, barangije umuntu aza kwivamo waje kurahura, ahagarara mu ntanzi z'urugo akajya areba ko bakanywa. Yari yagateze umuntu witwa Mukarubayiza azi ngo aranywaho, bihuza n'uko atanywa inzoga. Abaroza abo bantu batatu bose bapfira cyarimwe. Ariko icyatumye babimenya nuko yahagaze mu ntanzi z'urugo akabona barimo bakanywa, arangira avuga ngo ye baba data we, ngo nkozibara nashakaga guhita muri abo. Ntabwo urasoza kuvuga. Oroha mwana wanjye mubwire. Ngo nkozibara, ngo nari nashakaga guhita muri ya mutindi, ngo none dore abaturanyi nibo bayinyoye. Ngo ibi bintu ndabigirana. Ahura n'umwana wo kaje vuba. Agenda akubita ku. Ntabwo ndi uruhinja. Oroha. Nanjye wavuze umwanya munini. Wavuze umwanya munini reka avuga ngo nkozibara. Ntabwo ndi uruhinja ku myaka mfite imyaka myinshi. Mfite imyaka myinshi ntabwo ndi uruhinja. Sindi wa mwana babwira ngo cishwa ahangaha, sindi wa mwana utazi gutandukanya icyatsi n'uruhu. Mu makuru mfite ko harimo ko wishe papa wanjye, mu bantu bose utondaguye nibyo bisekuru mu byo kwa sekuru wande ngo nande ko numvishe we nta hantu uri. Wamwishe gute? Oya, mfa nyine nuko uwo mwana yahuye n'uwo mugore agenda yikomanga mu mutwe yikubita ngo nkozibara. Ngo ndabigenza niko mitanye abaturanyi barabitubwira. Babitubwiye dushaka kumujyana mu nzego. Uretse wumve icyo gihe nari nagutwite. Ngo wari ugize ute? Nari ngutwite. Ubu noneho ubu nagira ubucakura ngo nabukuye kurinde. Byonyine nk'ubucakura uba ufite uri umuntu w'umubyeyi. Uretse ko nseka mu bikomeye umva. Oya biroroshye kubera yuko icyo ushaka kugira aho kigeze. Oya mwana wawe. Ahubwo se basi ko tutanakize nimba wabuze byibuze no kare so twari. Basi baranamwishe uvuga ngo wari kujya mu weekend. Turacyari abakene. Turarya twenda no gusabiriza. Ubu waruhiye iki? Nawe reguraca mu ijambo. Mamba barira ibintu byose avuze nta kintu kizima ndi kumva. Mbwira nawe uburyo wageze mu bambwishe. Urimo cyangwa ntabwo urimo? Urabigeraho. Ndabigeraho. Noneho ubwo turabimenya
dushaka kumujyana mu nzego z'ubuyobozi, ariko bisangwa ko icyo gihe uburozi ntibwemerwaga mu nzego z'ubuyobozi, ntabwo bwemerwaga. Ariko nanone uwo mwana aravuga ati nimumvuga ninjye wamwumvise nzabihakana mu babasazi mwijya kunteranya iwacu batamerera nabi. Urumva ibyo bintu twarabimenye, abantu barapfa, Mukarubayiza baranamwikorera ngo niwe wamuroze, ariko baza guperereza basanga nta rwangano rwari ruhari abe na bikeya, basanga nta kibazo, basanga ntazi n'umuti wica urushishi. Mukarubayiza umuryango uramwihorera kuko nawe yari ahangayitse. Icyo nkubwira ngo nabaye umufatanyacyaha ni uko izo nkuru z'uwo mugore zanguye mu matwi, aceceka tukaryumaho gutyo, nuko duhebera urwaje. Abo bagabo batatu nuko bapfuye. Aya sa amasafuriya yikoreye amasahanira, mareka mbanze nkubwire. Ubu burya nyuma yo kwica icyo numvishemo nuko n'umukuroga nabyo ufite andi makuru bafashe. Ubundi nibazaga izasaze ziri mbabarira ndarakaye kuri iyi shuro. Nibazaga isaze mbabarira. Ndagukubita. Mbabarira ntushaka n'ubundi urunyirukanemo. Kuki? Ubundi se kunyica wabitinyara? Ceceka. Ubu se mbima ibiro bingahe ku buryo utanyica nge? Ceceka aho. Ibyo nkubwiye nibyo kandi niko byagenze. Ngaho gubwa neza rero ngiye kugenda, nimba ndajya mu muhanda, nimba ndajya he, ntabwo mbizi. Sinagumana nawe uroga unica. Wagiye muri Nyabarongo ko ari wo hafi.